chupa ku mutwe nyine bakamusokoza. Yego, uyu munsi dufite abajene urubyiruko rwinshi rugiye rutandukanye mu bijyanye no gusenga ubona rubyitayeho ari bamwe. Aye jo bundi hari uwambajije ati ako sezira kuki uhora useka. Yego. Ndamubwira ngo agahinda si uguhora urira. Yarambajije ngo kuki uhora useka. Yego. Nta gahinda ntabwo ari uguhora urira. Ubuzima nticyaguhaye ubuzima. Wajya uteshwa umutwe nticyaguhaye umutwe. Uti gute? Wajya ureka buri kimwe ujya gushaka Imana. Kariyo yaguhaye buri kimwe. Yego. Akiri mu murima. Ubwo uri kumva itandukaniro? Yego. Umuntu wuhiye mu gitondo saa 12. Yego. Bigera saa 4 amazi yashize mu murima. Ubwo ni amasaha angahe? Amazi wuhiye. 12. Abandi bavuga ngo uriya mwana ni umupasiteri. Yego. Nasha. Biragoye kubikumvisha ariko nibyo pe. Navukiye mu muryango w'ikidiakoni w'igipasiteri. Sunday school buri munsi. Yego. Ariko yes, nizere ko umeze neza kandi uri amahoro. Nanjye ndashima Imana ndumva nuzuye ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo. Ugusuhuza ni Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda. Ni ya Da TV isoko ivomo. Ni YouTube channel ushobora kugeraho urushye uremerewe nkuko yo nyirubwite Yesu umwami wacu twizera yavuze ngo abarushye n'abaremerewe musange baruhure ahita duhisezerano rikomeye aravuga ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza abizera mubabatize ngira umugisha n'Imana kuba nongeye kugaruka hano kuri kamera kugira ngo tuganire n'iby'igiciro gikomeye abantu bari mu Rwanda ndabayambiriye abari hanze yarwo namwe mbateye yambu Uwiteka nakomeza bishimira abarwaye abarwaje abafite intambara z'uburyo bwinshi bugiye butandukanye mwizere Imana munizere n'uwo yatumye Imana ishoboye byose ijambo riri ku mutima wanjye riravuga ngo ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyacyo. Ngira umugisha n'Imana kuri kamera kwakira umujene n'urubyiruko mfite umushinga mwiza wivuga butumwa ku bana b'urubyiruko guhera ku batoya abakuru ndumva umwuka w'Imana ariho ari kunyerekeza ngo nkorere y'umurimo nzabaganiriza n'inzozi mfite abashyigikira mushyigikire kandi nizeye ko Imana izadukoresha iby'ubutwari ariko niyo mpamvu nifuje gutumira umujene ngo tuganire uraho neza. Muraho. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Urakomeye. Cyane rwose. Turi kumwe nande turi kuganira nande. Okay, murakoze cyane. Amazina ni Uwizeye Imana Ezira. Umukobwa ushima Imana n'abantu bakeya. Yego. Impamvu nshima Imana n'abantu bakeya nuko ari bo maze guhura nabo. N'abandi niduhura nzabashima ariko cyane cyane nshima abantu badukurikira umunsi ku munsi bakurikira ino cano. Yego. Ko yongeye kunyemerera nkaza hano mfite byinshi cyo kuvuga. Amen, amen. Hanyuma Ezira ndabizi neza uri umukristu wizera Imana usenga Imana reka mbere byose mwakire udushyiri imbere y'Imana ubundi tuganire abantu baraza kumenya Ezira ni muntu ki turifuza kuganira iki mbararikire gukurikira iki kiganiro kandi kiraza kutugirira umumaro nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Yavuze ngo babiri cyangwa batatu bateranye ikibamanuye cyangwa se ikibahuje ari ukuvuga ijambo ry'Imana ngo iri mu ijuru ihita imanuka ikabana nabo natwe kindi kituzanye no kugira ngo dukomeze twubake ubwami bw'Imana kandi ndizera ko Imana irabana natwe dushyira imbere y'Imana dusenga. Okay, mbere yuko twubaha Imana tugasenga nanjye nakubwira ijambo riri kumfasha muri iyi minsi. Yego. Yesu we ubwe yaravuze ati nizere Imana nanjye munyizere. Yego. Kwa data hariyo amazu menshi yaba atari yo mba mbabwiye. Yego. Ati ni ngenzi nzira y'ukuri n'ubugingo nicyo ngiye nsigaye ngenderaho muri iyi minsi. Yego. Gukurikira Yesu ni byiza cyane. Yesu ntajya abeshya keretse Yesu wundi abantu badukanye muri ino minsi ubeshya cyane tuzamuganiraho n'abantu bamumenye kuko benshi batazi no kumutandukanya arimbuye bamwe kuko Bibiliya umwita umuriganya n'umunyabinyoma umubeshyi rero Yesu wavuze ngo bafite amazu kwa data ubu ntajya abeshya mwizere nanjye mwizere kuko ankoreramo ubwo Yesu ubeshya ameze nk'impumyizi Kigali. Yego. Okay, reka twubahe Imana dusenge. Uwiteka Mana nyirijuru n'isi. Haleluya. Mwami w'isi n'ijuru rwose ndagushimye ndaguhimbaje. Shimi neza n'urukundo rwawe nkushimiye impuhwe utugirira buri munsi. Uwiteka nkushimiye ko aduhaye umwuka duhumeka. Ukaba utwongerera umunsi wo kurama. Uwiteka Mana ndakwinginze kugira ngo ibigiye kubera hano aba ari iby'imbaraga n'ubushake n'ubushobozi bwawe. Udukoresha iby'ubutwari uturinde amagambo y'uburiganya uturinde kwishyira hejuru byose bibukushaka no kushima mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
hanyuma ndakwakiriye uti ndashima Imana n'abantu bakiye ubundi mu buzima bwawe bwa buri munsi umuntu wa mbere ushimira uri ku mutima wawe ninde oya nshobora kubivuga ukagira ngo wenda ndabeshya cyangwa abantu b'iki gihe bavuga ngo ni ukwikina ariko nge ntago mba ndi kwikina yego ni imyato ubundi umuntu barakuzanya akagushyira ku isi ushatse wamushimira iyo byo njye akaba ari ikintu yakumariye wamushimira byimazeye ushimira papa na mama kurusha abandi bose bo gushimirwa umuntu wa kabiri nshimira nshimira cyane umwanzi wanjye ndamushimira cyane kandi umuntu uzi yuko yigeze kumva nyanze muri wa kumva nyanze ndamushimira gute kubera ko niwe ntambwe niwe sekariye yahahise akaba ari nawe sekariye yahazaza hanjye niwe wanyigishije akenge sobanura izi naga ibyo bintu ndi kubyumva iyo dimasi utangiriyemo nago ndi kuyumva neza wow ntiwabyumva nkuko mbyumva kuko ngiyewe ntago ari wowe yego ariko wenda urabona nko ku rugamba urugero ka wenda mbisanishe n'urugamba urabona nk'ingabo iyo zitabaye zigiye ku rugamba hakagira abapfa ariko hakagira n'abaraswa ese ubu umuntu barashe ukuboko bakaguca akagomeza akarwana akarwanisha kumwe ugira ngo ni kimwe n'utazi ko amaboko ajya acika ku rugamba kandi iyi si turiho ko ari urugamba ese niba utabyumva neza da tuvuge abajyanama b'ubuzima mu cyaro cyangwa no mu mujyi bajya bakora operasiyo yo gutera imiti mu bihuru mu mazi ahantu hereka amazi. Uyu ni Kigali turabitera turwanya malaria. Yes. Urabona ukuntu iyo bateye umuti utera wica malaria. Wica imibu ya malaria. Wica imibu itera malaria. Ntabwo imibu yose ipfa. Hari isigara. Yego. Nzi neza yuko ya mibu yisigaye. Ubutaha iyo bagarutse gutera nta kimibu iba. Kuko iba yaramaze kwihanganira ya miti bayiteye ubushize biba bisaba kuzazana indi mibu nani indi miti irenzeho ifite ubukana iyo kwica imibu none ni gute ntashimira umwanzi wanjye kuwo mwanzi wanjye yangiriye ibintu bibi bigatuma nshobora kwihanganira ibiri imbere yego n'urugero nkuye nimba waragerageje kunyicisha inzara iminsi ibiri urumva ntazihanganira nimba n'akazi gahemba kishyura dutashye katagabura mu kazi katanatuma usohoka urumva bizananira kandi warigeze kunyicisha inzara y'iminsi hari ukuntu wanyigishijeho nangiye kubyumva iyo ndi hano mba bariza n'abantu badukurikiye ubwo rero nizere ko batangiye kubyumva neza nanjye nshimiye abanzi banjye nyine ubwo urikumva umuntu wese uzi ko yangiriye ishyamba umuntu wese uzi ko yamimukiye umuntu wese uzi ko donc yabayeho kugira ngo atume nigeje azagaruke azongera agaruke ndamwiteguye byazagaruke ngireti burya narakwangaga nzamugurira akantu kuko yatumye haraho reka noneho tubwire satani abadayimoni abarozi abapfumu n'abakonikoni n'abandi bose bakorerwamo n'umwuka w'umwanzi tubabwire ngo mwarakoze kubaho mwatumye tugira imbaraga z'ejo hazaza batumye twiyungura kenge batumye tumenya ko hari igihe umuntu asimbuka imitego y'umwanzi muri bo niba bavuga ngo iyo ugiye gusimbuka ahantu hari susubira inyuma ubwo hari abantu batekereza ngo ubwo nzasubira nyuma ngiye gusimbuka etaje uwapi satani zagutega imitego yego kugira ngo uzasimbuke ibiri imbere azagusubiza inyuma yego numara gusubiza inyuma uzawe ufite umuvuduko uhita usimbuka utangana n'uwo wasimbukanye cyagiye utegwa yes yes nizere ko babyumvishe babyumvishije hanyuma twinjiye gutyo mu kiganiro ezira numwe mu ba sister nkunda baba bafite ubwenge bw'Imana kandi nkunda kuganira n'ubwenge kugira ngo nafashe n'urundi rubyiruko rw'ejo hazaza uyu munsi dufite topic ivuga ngo kuba uriwe kuba uriwe impamvu nifuje ko duhera ahangaha bwashize twaraganiriye twarahuye mbona wakubise haka menshi mbona agapantaro hafi aho ngaho ndavuga ati uyu mushiki wacu ko nzi ko hari ahantu yarerewe bimeze bite ubundi ezira donc muri background y'ubwana bwe yarakijijwe se yakijijwe ryari duheraho ngaho ok urakoze cyane njye navukiye mu gikristo abandi bavuga ngo uriya mwana ni umupasiteri
biragoye kubikumvisha ariko nibyo pe navukiye mu muryango w'ikideyako ni w'igipasteur Sunday school buri munsi yego ariko papa gahora amwira ati uzabatizwa ari uko wahisemo idini ushaka nimba ushaka kujya mu bandi batari abarokore uzagenda bari bubatirizwa mpitamo kubatizwa mu barokore kuko nari nkiri mu rugo nacyo bintu ntwaye nabatijwe 2016 ndabyibuka neza ku itariki 9 z'ukwa mbere 2016 uyu muririmbyi yarimbye aravuga ngo sinzibagirwa umunsi nabati ntago nibiba ntago wabiba umunsi Yesu yinjiye muri wowe byanyabyo kuko subize ko iyo ujya kwiga bakubwira ngo intambwe zose waraziteye ariko usigaje buri abantu batinya amazi ndabashimira cyane uzukura amazi abameze neza abari byiza cyane naho batirijwe uvukira mu itoro rya ADEPR uyu munsi wahisemo gute kurivamo ko mu ndangagaciro n'imigenzo yabo n'imihango yabo izo menshi itazemera ntibisobanuye ko ntarisubiramo ariko mu miriye ndimo cyangwa imimerere ndimo muri iyi minsi ntago njya nshobora kwiyoberanya ngo njye muri ADEPR ntago byakunda yego nicyo cyatumye kugumeza kujya muri ADEPR binanira bitewe nuko ADEPR hari igitemera ADEPR ntiyemera ibisuko ntiyemera amapantaro ariko hari igihe ubufite nk'akazi kagusaba kujya uwambara ibyo ngibyo noneho ndavuga nti ese nabaho nte niyoberanya njya mu rusengero gacya mu gitondo wambonye mu rusengero ntaba ariko mbona hanze donc bikaba ngombwa ko wiyoberanya yes ntabwo nashobora kujya mu rusengero nkora nk'ibyo abo mu rusengero bashaka yego nunongere ninsohoka njye hanze nkore nk'ibyo abo hanze bashaka byaruta nkajya mu rusengero rwemera byose rwemera ko mu rusengero ugomba kuba umeze uko wagera no hanze ntihagire ikintu bigutwara yego njye byarananiye kwiyoberanya niyo mpamvu navuye muri ADEPR byarakuraniye kwiyoberanya ubituva muri ADEPR ariko tugwishije abajene muri uyu munsi ezikankoresheje ijambo uraza kumva neza tuzibaze ko ngendi Robert iruhande rwanjye hari kameramani wacu uhagirwa ni kameramani kamerawoman uri kumva kuko ni umumama nta n'umukobwa muri rusange yes donc uyu munsi uko akuzi akaba azi ezira mu ibara ry'ubururu ngiye nkabanzi ezira mu ibara ry'icyatsi yes kubyo dushobora guhura duhure mu nzira tukaba twafatana mu mashata turi amukobwa ntago umuzi tu uri kumva undi ati ntago umuzi niki uyu munsi wabwira abajene bari muri ubwo buzima bari muri n'ubiyo mibereho ku wa mbere tubabona mu rusengero bari kuramya bahimbaza ibintu bimeze bien très bien uri kumva ariko mu kanya ugasanga bagiye gutega okay abo bantu ngeze abantu ikintu nabagereranya nacyo abantu nabagereranya nabasabirize uti gute uzi kugira ngo tuvugane kuri telefone yego ntusabe ko duhura nzi wawe nambaye neza nkuko nambaye niba ucya mu gitondo nzi neza wenda kutuye i Kanombe sibyo nkaza kugusura i Kanombe nambaye neza noneho nagera nko ku murindi nkavuga ni ku murindi Robert ntiyahagera nahita mfata agasane nkasabiriza ku muhanda noneho wahagera kuvuga ati uriya sezirara ati niwe wagira ubaza ati uriya amaze imyaka 6 asabiriza ko yaje ambwira se ko yishoboye kakori mu biri ibi n'ibi anyaka amafaranga nganye njize muri business ye ubwo bimeze gute n'umuntu wiyoberanya namugereranya nk'umusabirizi uti kubera iki nimba ajya mu rusengero akajya no gutura yifashe nk'umuntu ukomeye ariko Imana imugereranya nk'umusabirizi kuko yasohotse hanze ajya kwandavura kwiyandagaza yego Imana imugereranya nk'umusabirizi buriya nta n'ubwo imubara kuko amasaha menshi aya marasabiriza mu ngeso mbi ahubwo uvuza ko kantu Imana ntabwo imubara mpita ntekereza urabona dushushanye nk'umuntu wenda tubare nk'umwana utega dufite abana b'ibiraya nkoresha iryo jambo birabareba nagize revelation yo kumva ko nakora ivuga gutumwa mu bajene no mu rubyiruko kuko dufite ikibazo cy'urubyiruko simbere nka Eliya urikumva rugowe kuburyo kuzabona
abazasimbura generation zabo babyeyi bacu batubanjirije bizagorana nubwo Imana ifite ibihumbi birindwi bitse isushanya umuntu kuwa mbere ari muri korali sasa yes kumugora ari gutega ubwo iyo migisha y'Imana yarayikurahe nyine se niba Imana ije gutanga amasezerano saa 12 inyesekereza arakora sibaririmba ngo ngiza guhemba rahe gusanze yego ngiza guhembera hi gusanze ubu se bazahembwa ate uyarahembwa ate nga abakiri yageze basanga bagiye sobo ntago tubeziranyeho umuri mukoranye werekeje amaboko ukorana umwete kuko ni uzahemberwa n'izina ry'Imana nunge gusenga ugahera mu gitondo ukageza ku mugoroba ufite ikintu uri gusengera Imana izaza iguhembe igusubize nunge no guteguza hembwe ngume icupa ibitaro bihoraho neza Imana ya buri gihe naga buri gihembe Imana ntiyambura aho uri hose iguhembera bingana naho iguhembera nibitewe naho kazi ukora Nese niba ukorera 40 njye ngakora 60 bitewe n'akazi ukora Yego uyu munsi dufite abajene urubyiruko rwinshi rugiye rutandukanye mu bijyanye no gusenga ubona rubyitayeho bamwe babyitayeho sinshidikanya ko nubwo hari abiyoberanya ariko hari ababikora bya nyabyo Yego impamvu hari ababikora bya nyabyo se byashoboka ku muntu ukore ibyo dutangiye tuvuga ujya mu rusengero agakora nk'ibyo mu rusengero yasoka nk'ibyo agakora byo hanze arashaka kwiyategura mu rusengero yabona umwanya wo kujya gutegura intebe mu rusengero yabona umwanya wo kujya kugura ibiriya bintu tubona mu rusengero bisobanuye yuko nyine hari ababikora bya nyabyo baracyahari bakibikora bya nyabyo ese uyu munsi wumva nk'umusanzu wawe kugira ngo abajene urubyiruko ukomeze rujye mu buntu bw'Imana no gusenga wumva umwe ari uwe musanzu watanga kuko burya umuntu ujya gutanga umusanzu mu bujura agatanga umusanzu mu busambanye abagira ngo ibyo bintu bikwirakwira nkawe noneho niba wahisemo umurongo wo mu nzu y'Imana umusanzu wawe ni uwuhe umusanzu wanjye rero buriya baravuga ngo sibyo ikintu nzi wowe nimba inshuti zawe eshatu nta nimwe ushaka kuba nkayo sibyo ushobora kuba udashaka kuba nkanje bitewe n'ibyo nkora udashaka kuba nkuriye mu nshuti zawe eshatu nimba nta nimwe ushaka kuba nkawe fata igitabo usome cyangwa urebe filime cyangwa usome bibiliya urebe umuntu ushaka kwigiraho urugero ube nkawe umuntu nagira inama yaba nkanjye uti urisetse uri ikinyi oya bwo giye kudusobanura numva ukutiki waba nkanjye ugakora buri kimwe cyose kitagucira urubanza cyo ni cyambere kandi ukagikora bya nyabyo ku buryo umuntu wakubonye mu gitondo nakubona ku mugoroba atari bugushidikanya yego ubwo none umuntu kunyumva neza yego nimba natangiye nkubwira ko navukiye mu bana ba pasteur nkana batezwa mu barokore yego nyuma yaho bitewe n'akazi bitewe n'imibereho n'ubuzima nkabona bitashoboka ko nkomeza iyo nzira y'uburokore nkahitamo gushyiraho igisuko no kwiyambarira amapantaro kuko ibyo nabonaga mu barokore ntazabishobora yego sibyo muri ADPR sobanura batukurikiye batagira ngo waretse gusenga cyangwa se niki yes donc ibyo wabonaga mu itoro rya ADPR muri ADPR bitandukanye nibyo ngiyewe natekerezaga ntabwo bisobanuye ko kuva narambaye ipantaro cyangwa nkashyiraho igisuko nese njya muri izo ngeso mbi oya oya pe abanzi ntibanshidikanya abo bazi ko ari njyewe ibyo nkora ku manywa nanabikora nijoro yego wagiye ujya gusenga ubizi neza kugiye gusenga utegiye gutanga abagabo niba umara amasaha atatu mu rusengero ukamara amasaha 8 mu bugoryi yego se buriya wabyita ibintu bizima wenda kubera bibatunze baba bumva ari byiza ariko ndabizi neza yuko ikintu wakoze ku isi yego cyangwa wakoze uyu munsi aricyo kigena heje uzabure ese hari pasiyo batanga wigeze ubona umuntu bahaye pasiyo y'uburayi ariko pasiyo y'ubupasiteri barayitanga ndabeshya oya
umuririmbyi waririmbye muri 40 karimba muri 50 muri 60 no bashobora kukuririmbira yego ukamuha umwanya ukamwumva ariko se n'umuntu wabaye indaya icyo giye wamutega amatwe wapi ese nubu bamwishyura yuko yabaye indaya wapi ntibibaho nta pasiyo y'ubujuri baho nta yibaho nta yibaho ezi ari akantu keza njya ngura kubwira abantu usije ko tubikiwe n'ubugingo buhoraho no mwisi dufite ubushobozi bwo kwirema you understand yes tukiremamo ijuru ryacu cyangwa na gihenomu yacu yes buri umuntu ni uhitamo icyo yiremeraho nuhitamo kuremamo gihenomu uri hano kwisi urayibona tu nuhitamo kuremamo ijuru uri hano kwisi uraribamo uraribamo aye jo bundi hari uwambajije ati akosezero kucyo ho ruseko yego ndamubwira ngo agahinda si uguhorurira yambaje ngo kucyo ho ruseko yego ntagahinda ntago ari uguhorurira ati si ubwo none nkumbwiye iki ubwo icyo nkubajije nicyo nsubije n'ikibazo nuko wambajije ugira ngo nkumve none nkaba ndi kugusubiza wowe udashaka kunyumva ati ngaho je kandi caru nyuma yego sivyo ndamubwira nti impamvu mpora nseka namenye yuko abantu huye nabo kwize guhera mu gitondo saa 12 byurubyutse kugera saa 3 ryamye nta muntu numwe kwifuriza ibyiza nawe wambare neza nta nta kiza bakubonyemo ugende neza wowe niko uri kubyumva uziko wambaye neza ntago ariko babibona zikugenda neza ntago ariko babibona useka neza siko babibona ureba neza siko babibona urya neza nibi bintu bitanu byose ukora uzikari byiza abandi bakaba batabikubonamo yes ubwo urumva ugiye kurira utakwirwa mu gitondo rira ukageza ku mugoroba ariko uko niko kuri niba nta muntu numwe rero ukwifuriza ibyiza wowe uyifuriza ibyiza seka guhera mu nsi rero mu gitondo useke n'ibidashekeje useke urinda ugera ku mugoroba ugiseka kuko ijuru n'ukuzimu ni wowe ubiremo wowe nuhitamo guhora useka uzahora useka kugeza upfuye nuhitamo guhora urira mbese nubaho ubuzima abantu bagushakamo uzahora urira ariko uziko ari igihe ushobora kurira ukagira ngo ibyo bintu biri kukuriza sibyo byatuma abandi barira reka kuko ari igihe urira uri kumva wabwira umuntu ibikuriza akavuga ati ibyo ubona ni bike biracyaza uri kumva naje gusanga mu by'ubuzima n'abajene badukurikiye banyumve neza ibi bintu mwirwa muririra mwabiririye induru zavuze twe turabifite ariko tubitama amarira yes umuntu ugasanga afite buri kimwe ariko njye hari ikintu kimbabaza ugasanga njye ndi umukene kubona dodo n'ibishyimbo n'ibirayi n'intambara n'indagara ngo njye indyo yuzuye si ikibazo n'amakara yo kubitera ibishyimbo indagara n'ibirayi n'amazi n'ima n'amakara ibintu bitanu biramvuna sibyo nkarwana guhera mu gitondo kugera ku mugoroba nabibuze none undi we afite igisuperi kirimo dodo ukwazo ibirayi ukwabyo buri kimwe noneho we kiri ukwacyo arabifite ariko akabita akirukanka akirukanka iki bamuhamagaye igenge y'abajura barayifashe sibyo ruswa inzu yubatse kubera ruswa bamuvumbuye sibyo byibuze ntabujijwe n'ubuzima bwiza ajya mu byiza ari kubuza ubuzima bwiza ajya mu bibi yego niba ngo harahiye ngo barangenge yacu barayifashe ese nibura wajye uteshwa umutwe n'icyago wajye ubuzwa ubuzima n'icyaguhaye ubuzima wajye uteshwa umutwe n'icyaguhaye umutwe uti gute wajye ureka buri kimwe ujya gushaka Imana kariyo yaguhaye buri kimwe yego subwo muri kunyumva neza oya turi kukumva n'uri kuvugira mu bwenge bwo hejuru ariko turi kukumva oya njye ngiye guteshwa umutwe n'icyaguhaye umutwe kugira ngo umve ko nakumvishe witeshwa umutwe n'ikigutesha ku mutwe none we eh okay nimba usize ibintu byose byawe wakundaga ugiye gushaka noneho ikizabikubuza burundu yego nese niba gufata wibye bazagukomera amashyi kwapi
umuvandimwe hano ati cyo ni igishitani kamera baya abantu benshi bagihitamo kubi kubi ni iki ngituma nge hari umuryango nkunda umuryango wanjye nkunda kurushaho n'urugero rwiza rw'ababyeyi n'abana n'abakibose mama na papa akazi kawo kuburirimbye babikora nk'akazi bahemberwa babikora nk'akazi bahemberwa kuko nigeze kubaza mama niko ndamubaza ntari ko nkubaze ikibazo kimwe nkubu amashu twari tugiye kuhira amashu twari tugiye kuhira izuba ryavuye urabibona wowe urayataye ugiye gusenga nta kibazo bibonamo mama yarambwiye ati amasaha 8 arindwi mbari mere y'Imana nge iranyishura Imana njyewe iranyishura intisi kwishyura iti ate sizira mwana wanjye Imana yabitanyishyura ubona neza nk'abandi guhera mu gitondo bahera mu gitondo buhira kandi buriya amazi uhiyeje mu gitondo bigera saa yine shize mu murimo kandi amazi uhije uhije ku mugoroba guhera saa cyenda bigera mu gitondo saa 12 akiri mu murima ubwo uri kumva itandukaniro umuntu wuhiye mu gitondo saa 12 bigera saa yine amazi yashize mu murima ubwo ni amasaha angahe amazi w'inabiri aya mu gitondo uri kunyiba urabona amazi wuhije saa 12 za mu gitondo yego bigera saa 4 ashizemo ashizemo na amasaha 3 ariko amazi uhije saa 10 za kumugoroba bigera mu gitondo saa 12 cyangwa saa 2 hafi saa 2 za mu gitondo akirimo na saa 4 ashobora kuba akirimo yes noneho nge naramubajije nti reba runaka yageze mu murima kare mu gitondo ari kuhira none wowe ufashe igitabo cy'indirimbo na bibiri hangu giye gusenga ati tuza njye amasaha ari imbere y'Imana iranyishyura kandi ko kwirishyura Imana irishyura ati umurimo werekeje aho amaboko uwukorana umwete niwe uzahemberwa indi nk'abariya bo bakorana umwete kandi bakorana umwete koko reba gutega moto wowe gusenga ntutega moto ugenda n'amaguru yego none bariya bo bazahembwa gute ati hanyuma siyo babakubise icupa ntabwo aricyo gihembo nese wajya mu nese wajya mu kabari witeguye ikindi kindi mu kabari wajya witeguye kuririmbirwa iz'amazamuka wapi mu kabari wajya witeguye kuririmbirwa ibihumuriza umutima wapi mu kabari wajya witeguye ku Imana ishobora kugusohoreza amasezerano yaho wasengeye izaguhembera yugusanze nimba ugiye yo rero ugasanga umusinzi wasinze kukurusha icyo nicyo gihembo cyawe nkuko iyo ugiye mu rusengero ugasanga y'umuntu wafashijwe kukurusha hari ikintu akumarira n'umusinzi wasinzwe kukurusha hari ikintu akumarira buriya gukubisa icupa abakurushije umwuka w'umukabari no mu rusengero ugusengeye isengesha Imana ikaryumva abakurushije umwuka wo mu rusengero buri wese azahemberwa ibyo yakoze nizere ko buri kunyumva cyane ya buri wese azahemberwa ibyo yakoze ndumva dusanga abagenda banasatira n'umusozo w'ikiganiro cyacu abajene bumvishije kandi bumvishe ko nimba mbabwiye nabi bihangane kuko njyewe nahisemo kuba njyewe wanyawe nta mpamvu yo kujya mu rusengero ngo ku mugoroba njye mu kabari nahisemo kujya mu rusengero nataha nkajya mu rugo nkakora buri kimwe nkongera nkasubira mu rusengero gutyo nubwo ntari umwadepera ariko abo nsengera barabyemera nubwo naho nsengera ariko ntabwo bose bameze nkanjye muri adepera harimo banjyewe benshi buri hantu mu bajura ijana harimo abavugabutumwa mu bavuga butumwe ijana harimo umujuru harimo umujuru oya wabu basiga mu bavuga butumwe ijana ni havuze babajura ni 48 byaricuritse ubu byaricuritse turabagwijije ahubwo Yesu we ese byaricuritse nabyo waruzi umva impamvu ngiye mvuze ngo mu bajura ijana harimo umuvuga butumwe nta ujya wumva wakirijwe muri gerezo yego ati naribaga ariko ubu narakijijwe amen bisobanuye ko muri gereza mu bajura bo muri gereza harimo wavuyemo abavuga butumwa noneho nikibabaje no mu bavuga butumwa harimo umujura kuko hari abafungwa bazize ruswa bari amaturo hari abirwa barwana tujya tubabona
none se ubwo sabajura kandi babavuga butumwa mu bajura harimo abavuga butumwa no mu bavuga butumwa harimo abajura yego ibintu byarivanze ya ibintu byarivanze fasha umwanya ngiye gushimira umushiki wacu Ezira rondo ryivanze namabane hanyuma mujye muri komateri nimushima ko tuzaje duhora tuganira na mushiki wacu rwose kumubona biro hanyoroheye nzajya nzatuganire kandi muri bako yuzuye ubwenge bw'Imana ezika mushimire urakoze cyane nange ndagushimira cyane n'abantu babanye natwe umuntu wifuza kuvugisha Ezira ntago ngiye kuvuga ngo naduhe nimero ye ndabizi ari bigabo byomboka niko ntago mbishaka ntago mbishaka uri kumva ari bigabo byomboka niko birivuga eh igita ibigoryi eh oya azatwandikire azanye azandike kuri ya da urukumba tuzamutabaraho kabyarawe tumenye n'impamba mujaga ya ezi wakoze kutuganiriza dushimire n'abantu mwabanye natwe mu kiganiro cyacu Imana y'amahoro iguhe umugisha namwe mwabanye natwe n'ukuri Imana ibo umugisha nange Imana imu umugisha dushimire na kamera twakoze ikiganiro bwa mbere kirapfa cyose kiraranya kandi cyakirimo ibintu by'Imana ariko dushimira Imana ko kamera ibyemeye buri Imana izagenda tugirira neza iduhe uburyo bwo gukora none nta diamond bizagenda bizi Imana amahoro iguhe umugisha rero abantu bose bari mu Rwanda bari hanze mwese ahantu muherereye na mushiki wacu budukamerera Imana imuhe umugisha reka mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka shalom naho buta ciao Imana ibarinde.